Izina ry'Imana, wowe uzanyirukanisha hakuze. Papa bebe wa uri mucoma, sibyo? Uzi poster bafashe niyisekeje, imeze nk'icyenda. Nta kintu gisekeje aho ngaho. Ni iki gisekeje mu bintu byose biri kuvuga? Mama bebe, ntabwo ushaka kwiga. Wowe waje kureba abantu bari gusambana. Ubu ntabwo warebera ku bantu ngo nawe Ese ibyo bintu tujye tubyiga. ukora akazi ryari ubundi? Komande nayitanze. Uri ngaho rimwe wararungurutse abantu, none wasubiye uri kurunguruka abantu ngo bari gusambana. Oya. Wajya urebana n'igikoni ushinzwe. Hari hafunze, hari hafunguye nako. Noneho ngewe ninyuriraho bisanzwe, mbona hararangaye, bari gusatagurana. Ubwo wabona kutareba koko baba harangaye koko. Papa bebe, rero reka nkubwire ikintu kimwe. Ubu ngewe nari kugira ngo tuhite twunguka iyo nama, none natwe iyi tujye tuyikorera. Muri make uko mbikora nyine, ntabwo warampinze, wabonye Oya. bidahagije.